Nsanze arimo arakometsa kureba igikoma rwose, umuntu w'umugabo kwese. None se mwa, ninde wagiye nyine ari gukina cyagiye maze akavuga nkumva ngumva mugore wanjye usigaye usambana, ati nawe ngiye nsambana nawe ma ubimbwire ubaze ngo ninde do nicyashimwe mwa. Uwo tuzi nka Petero man. Ii, wawe. Biriya ntabiba bikaza ahubwo. Kambabwira, uriya muntu uri hariya nubwo sinzi ibintu arimo, ahubwo nicyo gitumye muvugaho. Buriya wadufasha ugakuramo akagofero mwa. Dore urupara bamwogosheshaga urwende we. Ziriya ni za nyogosho bajya bita inyogosho z'abakire. Zanize bakira. Ngo nizo zigezweho. Iriya wayikubitaho uramutse uri umukene. Skinhead man. Ngo None yasizemo amavuta. Sheta. Byabaye. None se mwa, ngiye hari akantu mwibagiwe kandi k'ingenzi. Ninde cyajye watubwiye ngo yari aryamye ari nijoro yumva aryamye mu biziba? Ngo mudidiba n'uyu. Mwana wasirama tukumva. Ah, nyine wari umunsi umwe, sibyo? Noneho kubera ko muzi yuko Rwebeya iyo yuzuye nyine ihita azamura amazi menshi akagera mu baturage. Noneho ubwo amazi aba yaduteye tu, ubwo hari mu kagoroba nyine, ubwo nta nari nakamenye kuvuga fresh. Nuko noneho mpita ntangira ati amazi yatugezemo nyine tu, akamatera kabaye amazi aba ndatangiye ngo njyanye mu kiziba, njyanye mu kiziba. Noneho nyine nari ndyamanye na garafure, mba ndavuga ati mba ndavuze ati "Eric, Mwari muryamanye?" Ryamye. Ngo Mwari murara. Nari ndaranye na mukuru Ceceke. wanjye. Mpamagare chéri wanjye mwumva ukuntu anyemera rero. Kumva ariko muteye guseka atabumva. Kumva ajya guseka. Wasanga ari n'igisabune. Ah, uramwaje wamukoresha ubundi abatekamutwe turabazi, abatekamutwe nuko mumera. Ni indege, ni indege, wasanga ari Ari mu indege. ndege, ari mu ndege. Chéri wawe ari mu ndege. Ari mu ndege. Ateze ibyatsi. Ageze. Agiye kuza kundi. Ah, avuye hehe so? Ariko sha ntabwo muzi ko Avuye muri chéri wanjye Nairobi avuye mu man. mahanga. Wasanga ari mu base y'amazi none ngo ari mu ndege. Mukomeze. None se mbabwire se basi kamite mbasetsa noneho muzi ko mutari guseka mukonde mbabwire nyine We baya. watubwira. Muceceke mbabwire. We nta kintu uratubwira. Watubwira wowe. Hari abaturage ariko twari duturanye rero kabwira ako kantu. Umunsi umwe umugabo, uwo mugabo nyine wari uri muri icyo gipangu, yari afite akana gatoya kangana nka Juwayeze. Ana akaba agira umukozi w'umuturage. Ikindi gihe noneho azana umuchéri we nyine mu gipangu. Nyine azana uwo muchéri we nyine. Kagira inkuru. Noneho umukozi we yari ahishije igikoma, ababwiye ako kabebe kiwe bagenda ubwira mama wawe. Kubowa siri kubowa rasi kanze mbabwire inkuru isekeje rasi. Umva, njye nuranye n'abaturanyi, sibyo? Umwe ni abakecuru bafite abahungu babiri. Iyo ku mugoroba bageze barara barigonda nyine babiriwe barigonda amagaraviye, umwe bakajya kunywa. Noneho iyo saa 2 zigeze batashe, umugore arabanza akinjira. Urukumva umugabo yaba akimara kwinjira ukajya kubona ukabona agasafuriya mu birere n'ibigumi byinshi bari gutimbagura, ukibaza none abana baza gutabara bakabura abo batabara. Ukajya kumva ukumva ibintu yiwe bana we agasaza ngo barangije ukabona reba kari agatiba. Urukumva nari ndi gutangiye kumva numva urutiba rumbise mu mutwe, tugiye kumva mva numvishije ari abantu bari kurwana ngo wowe wari urakoreye. Warike ngende mbabwire rero noneho reka umva we, mureke mbabwire ibintu byubaka. Ukajya kubona ari ku cyumweru wenda nyine tuvuge mu yandi matorero, uri kubona umuntu ni umuririmbyi arifashe, nko kuwa gatanu ni ku cyumweru, pasiteri ari imbere nta kintu yari yarangiza gukora, akabona umwana yashinze itorero ry'imbere ye, iruhande hari irindi torero, pasiteri ari imbere ari kubwiriza. Ubwo ibyo biterwa n'iki? Aho yakumva ngo ndashonje, ngo nshaka kurya, ubu ubona abandi bariye. Uwo si ikimarara. Ibyo ntabwo ari byo, ntabwo. Ntabwo ari ibyo. Ariko rero nawe tukugarukeho, urukumva ndetse yamubeshe iyo twicaye turi kugira, urukumva twicaye turi kuririmba, we ibaze kujya kumva ari kuri. Nawe ntukazajya urakorera mu bantu, uzajya urakorera ku ruhande. Mu rusengero. Bahora badushirira mu gitondo, niba abandi batererwa n'ibikoma n'imigati, bareba tajya ku rusengero. Bizaga reba ne urikubona kitabyibushye cyane, ibiryo cyane, imigati aho keze ndazumeho. Kibitongera. Mu gitondo. Bya bishyimbo aba yabyekeye none. Ntabwo nabyo biba ari ibishyimbo. Noneho iyo wifashe mu gitondo ukarekara ukagenda ukarya ibijumba bikonje, uba wumva urirwa. Uranyibukije, njye simbabeshe, uyu mugabo mureba, ukumva si wari uhari nawe, uyu mukobwa yasonze isaku, yari ari gusonga akawunga, sibyo? Ari gusonga, akimara guterura nuze kiza kiri guterura isafuriya ngo kigiye gukonga. Noneho abandi bantu, pasiteri barimo kubwiriza mu gitondo, ugasanga abantu bakoze inama, barimo gusakuza aho kugira bakurikirane ijambo ry'Imana, ahubwo barimo. Ariko ubu barimo ngobeshe. Ishwi ntabwo mba barimo, oya. Ugasanga nka cyagiye umuririmbyi akifata ari umuririmbyi, mu kanya amaze kuririmba ngo pasiteri ngo yatinze kubwiriza, ngo nditahiye, ukabona gigishoreye ibiburo byacyo kikanyonga ngo kirataha. Oya, n'akandi we, cyangwa se ujya kubona ukabona ni nka saa 3 wenda, umuririmbyi tugeze kugira muri korari saa 2, saa 3 ukajya kubona ukabona umukobwa araje ari kumangamanga na bya bikweto bimwe bivuga biri gusakuza nka cyawireza. Noneho kinazaga cyanyaye mu buriri kibagiwe no koga. Kibagiwe no Bityo uri gusesereza, bityo ubanza anyura ku buriri. Itonde we, mbese na wa mukobwa Bageze ubona ko nasaze. Ko twararanye Ngereka wasanze nanyaye mbabwize mu ukuri, buriri. ngereka mbabwize ukuri, Christian arara imbere y'umuryango wanjye, nanjye nkarara imiryango iri kurebana. Nabonye abyutse yikoreye matera mu gitondo, ahubwo njyewe nibazaga, narabyukaga nkabona matera iranitse, ninde wantanze kubyukara? Nibe nanjye. Bamuberanye nawe none arayisohoka. Agiye kureba gushonga. Gushonga niba nanjye mbona mu sibyo, ibaze kubona umuntu w'umugabo, sibyo, abyukanye akadobo karimo amagi, nimubaze, akabyuka afashe akadobo ari gukebakeba, ari guhuguka, karimo amagi.